Abakunzi bacu, murakarama. Mu bintu byiza ushobora kuzatekereza uri ku isi, ntuzigere utekereza ko abantu bose bagukunda. Abantu bose ntabwo bazakwishimira. Ubwoba bwo kubaho nta bantu ufite bwo ntuzabura kubugira. Abantu bashobora kukwanga biteye ubwoba, cyangwa n'ikindi kintu cy'ubuzima kizagutera ubwoba. Dore amagambo y'imbaraga akomeye 13 yavuzwe n'abahanga batandukanye, avuga ku bwoba akenshi tugirira ibyo abantu badutekerezaho. Numvaga nayabasangiza. Nawe ujya wibaza uti: "Baragira ngo iki?" Kurikira ikiganiro, ni icyawe. Telemontagne Rwanda ni hano uhakurikira ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima. Kugira ujye ubona ibiganiro byacu byiza nk'ibi mu buryo bworoshye, reba munsi y'iyi video ahagana iburyo ahanditse ijambo "subscribe". Aho urahakanda ubundi witurize, ntabwo uzongera gucikwa na rimwe. Tumaze kuba 13,000. Mwarakoze cyane abamaze kwinjira mu muryango mugari nk'uwo. N'Imana ubwayo yaritegereje ibwira mwene muntu iti: "Ntugatinye kuko ndi kumwe nawe." Ijambo rya mbere ngo: ntukareke, ntugahe uburenganzira ibitekerezo by'abandi batari wowe ngo bigenge ubuzima bwawe uko bugomba kugenda. Nimukore subscribe kuri iyi channel, ni iyanyu, nimwe twayikoreye. Mwebwe tuganiraho ibintu by'ubwenge nk'ibi. Ngo burya gereza ya danger, cyangwa se gereza idasanzwe abantu bafungiyemo benshi hano ku isi, ni gereza y'ubwoba bahora bafite kubera ibyo abantu babatekerezaho cyangwa se babavugaho. Muri iyi si uzashobora kuba uwo ari we wa nyawe. Muri ubu buzima akenshi buduhatira kuba abo tutari bo mu by'ukuri, uwo muntu ngo azaba yarageze ku bintu bihambaye muri bwo. Muri ubu buzima nta muntu ubundi wacyemereye urusaku rw'ibyo abandi bavuga kenshi batuvugaho ngo rumire ijwi ry'indani muri we, akenshi rimusaba kuba icyo ari cyo, icyo ashaka kuba cyo. Uburyo bwonyine bwo gutsinda amagambo ni ukutagira icyo uyakoraho, ni ukutagira icyo uvuga, ntugire na kimwe rwose urenzaho. Ba paparazzi uzaba wabashoboye icyo gihe. Ubundi ibyo abandi bantu bavuga cyangwa se bagutekerezaho ntabwo bikureba. Uzibeshye se wite ku byo abandi bantu bagutekerezaho, uzibeshye se wite ku byo abandi bantu bagutekerezaho, uzaba imfungwa yabo y'ibihe byose, y'ubuzima bwawe bwose. Ibintu abantu bakuvugaho ntibizakuyobye. Zirikana ko bamwe muri ubu buzima bishima igihe utameze neza. Abantu bamwe bari bwishime, bari bumererwe neza iyo biriya wagezeho, biriya wakoze neza, iyo bikunanira. Impamvu nziza yo kutita cyane ku byo abandi bantu badutekerezaho: ntuzemere na rimwe, ntuzemere guheranwa cyangwa se gukingiranwa bucece. Ntuzemere na rimwe kuba inzirakarengane. Nta muntu n'umwe wemerewe kugena uko ubuzima bwawe bugenda buzaba n'ibyawe bigene. Abantu benshi bibagirwa ko bavutse bihariye, bibagirwa ko bavutse nta wundi muntu basa nawe. Nyamara uyu munsi bifuza gusa n'abandi, kugenza nk'abandi kandi no gukora nk'abandi. Ntuzigere wigana abandi. Buri wese turebye mu bwonko bwe ibyo yifuzaga kuba byo cyangwa se ibyo yifuzaga kugeraho, tukareba n'ibyo ari byo uyu munsi cyangwa se icyari cy'uyu munsi, twarira, kuko abantu benshi baratandukiriye cyane. Wumvaga utazanywa amayoga, nyamara uyu munsi uri umusinzi ruhagwa, bagenzi bawe bazikunywesheje ku mbaraga. Ubuzima burya ni buto ku buryo ubundi tutakagombye gutakaza n'isegonda rimwe twibaza ibyo abandi bantu bari kudutekerezaho. Abantu biramutse biri kugenda neza mu buzima bwabo, ntutekereze ko babona umwanya wo kwicara ngo bari kukuvugaho. Ikintu cy'ingenzi rero kuri njyewe ntabwo ari ibitekerezo by'abandi kuri njye. Ikintu cy'ingenzi kuri njyewe ni ibitekerezo byanjye bwite. Uzakora icyo wumva umutima wawe uzakubwira ko ari ukuri, ari ngombwa, kuko n'ubundi abantu twebwe tuzakuvuga, turiteguye rwose. Urugero, ushobora kwibona wisanze uri mu bihe byiza, wicaye ku mucanga imbere y'amazi, uri kunywa jus iryohereye cyane, ku buryo wumva wishimye, ubayeho neza. Gusa ahantu hamwe cyangwa se impande zawe ushobora kutazahabura umuntu wanga jus. Impamvu nziza cyane isobanura impamvu abantu bahora batuvuga, batuvugaho: ushobora kutazahabura umuntu utanakunda ukuntu ibintu byawe bikoramo. Ntuzahabura abantu bapinga, batemera. Ba uwo uriwe rero. Ngayo nguko rero, nibyo byari bigize video y'uyu munsi. Ni amasomo ku kirahuri cyawe uri kureberaho iyi video. Hari indi video nagushyiriyeho, yirebe, wenda hari icyo yakungura. Reka tuzasubire ubutaha. Mwibuke mukore subscribe muri benshi. Iyi ni Telemontagne Rwanda.